Nshimire mwese ko dukomeje kubana munyereka ko mukunza ama video yanjye mukomeza gukora like mukora subscribe. Yewe nitwa Claire Mbabazi mbahaye ikaze kuri Cook with Claire. Tugiye guteka potage. Bamwe muvuga ngo potage bayiteka gute, potage isanzwe yoroheje yandi iri ku rwego buri wese yabasha kubona. Kuko ntagare impana mpamvuze kugira ngo tubikomeze. Urese yavuga ati wendi bisinabibona, wendi bisinabibona. Turakoresha ibirayi bibiri biringaniye. Dukoreshe epinari nka kimwe cya kabiri cy'umufungo ushobora gukoresha umufungo wose bitewe n'uko ugiye kugaburira abantu benshi potage turakoresha poireau tune ko poireau ziryoshya soupe turyoshya potage karoti ebyiri igitunguru kimwe ndetse n'udutungurusumu tune cyangwa dutanu ndetse na poivre. Yego hari abantu benshi batajya bakunda guteka gukarangamo gakeya supe yawe nge nishimira gukarangamo ibirungo byanjye numva ari byo nziza ariko sinshiramo amavuta menshi kuko ushaka kurya ibyo kurya bidafite amavuta. Ndakata poivre ni poivre imwe nini na tungurusumu zawe ushobora kuzisekura cyangwa se ukazikata byose ntacyo bitwaye ni uri na wa muntu uzifata akazibanza kuzishyira muri frigo nabwo yazisekuriye rimwe byose ntacyo bazugo wafata akayiko gatoya uru turagikata ko wagikata kose tunguru nkunda kukata buto butoya. Igitunguru kimwe twakirangije dukate n'ama poireau dukate na za poireau hari abantu benshi badakojya bakunda gushyiramo utw'umweru njye nkunda poireau uyikase yose kayikata yose kuva ku mutwe kugeza no hasi ariko ugomba kuba wazogeje neza kuko murabizi ziba zifitemo imyanda. Bitunguru ninde umuntu utajya kuribwa n'ibitunguru nzabereka ibanga ryo kuribwa n'ibitunguru uko umuntu abigenza nabyibagiwe aka kana akazongera kunshika amarira taza kunyicira make up tugomba kuba turi beza. Okay, birashoje. Ngomba gukata karoti, ashaka gukata utuzeru, washaka gukata kare, uko wabikata byose. Mu byibuka yuko byose bizasikwa, turaza kubisya. Uko wabikata kose rumva ntacyo bivuze. Okay, birarangiye. Ibirayi ni ukata buto buto cube nkuko twakase karoti zacu. So, ku ruhande ushyira bitimeze neza. Turashoje gutunganya ibyo turi bukoresha byose muri supe yacu ushobora kwita supe cyangwa ukayita potage biterwa n'uko umuntu abishaka ibirayi byatunganywa none tugiye kwiteka iyi ni safuriya yanjye supe nkunda gukoresha by'umwihariko olive oil nkuntekesha olive oil cyangwa se amavuta y'ibihwagari so mfatamo se konsigaye mena haraburiye mumbwire iyo umuntu amena cyane abashaka iki muri comment muze kuza kumbwira uko bigenda ndashyiramo duce cyane utuvuta dukeya okay ikiko kimwe okay nta muntu ukeneye kubyiba tugomba gukomeza tukaguma na taye yacu imeze neza okay twagiye
ushireka amavuta abanza ashye gatoya nk'umunota umwe umunota ubiri cyane ko aya masafuriya yo arara atinda gushyuha niyo mpamvu ndabanza nkayireka iyi ngana nabanje gushyushya amazi ku ruhande kuko kugira ngo nteke vuba binyoroheye niyo mpamvu ufite keto wabacometse ku ruhande na keto ariko iyi safuriya iriho amazi yabize none ngiye gukaranga supe yanjye akamamiyo kiki kapiki kigiti abantu batekesha batekesha rushe ntagari byiza kuko rushe ziba ziri kugenda zangiza zivano ku masafuriya biri agato gato ugasanga aba mu byo turya byabyuma bitera za kanseri rero nyaboneka njye guteka gutekesha umumamiye w'igiti ndahera ku bitunguru amavuta sinkunda amavuta ahiye cyane kwa kundi uteka ukagira ngo ugiye guhamagara n'abikana arangiye no amavuta agishya gatoya tungurusumu poireau poivron na tungurusumu bisanze mu bya bitunguru Epinari nka kimwe cya kabiri ngiye supe yanjye ngaburira abantu babiri mu rugo rwanjye ubwo nanjye wa gatatu turi bakiye ne mpamvu nakoze kimwe cya kabiri cyayo ariko muhaye muri benshi wakora na n'ebyiri wakora n'imifungo ibiri wakora n'imifungo itatu biterwa n'abantu giye kugaburira Ya minota ibiri irashize reka turebe noneho uko byabaye ubundi oh okay byahwanye ndabona ko za epinari nago zigifite byabara nkuko ryari meze none twashyiramo amazi ubundi tukabereka bikabira wow akirungo na kimwe cyangwa ndashyiramo cy'ibyo kuza kurunga turaza kurunganya supe nyuma Okay, tujye kwiteka igihe kirekire nk'iminota 20 turebe noneho supe nibwo tujye gushyiramo ibirungo test turashyiramo magi ebyiri akunyu gakeya cyane yandi kontra black pepper iranjohera mu biryo ihumura neza rero mu byo kurya ngiye kurya byose ntigiburaho mwarebanye ko no kuri salade nyishyiraho ako ntagari nyinshi gake cyane nka kimwe cyakane cyakayiko gatoya tubireke bibire nk'umuntu utumwe kugira ngo nabira birungo bigende byinjire neza neza mu byo kurya byacu ubundi tuyireke ihore harakaza kuza gukurikiraho kusya ibyiza ukivanaho ugatwise ushobora kwangiza blender yawe urekasa nkaho igabanyije ubushyuhe ubundi akaba aribwo uza kuza kwisya so tube tuyiteretse urabona rero ko turi gusya kabona iraremereye supi iraremereye aho gushyiramo amazi mpita nongeramo amata kuko amata bari buze kuza kongerwamo nongeramo amata in one cup tujye kongera kuyiteka tuyishyushye ubu ngubu bimeze gutya noneho tugiye kwireka ibire ndaza gutestinga numve niba ari kiri kirungo nongeramo yaba umunyu yaba magi yaba ikindi kintu cyose naba nkeneyemo kugira ngo supe nyitse kuza gutestinga neza kurushaho test
umunyu ni mukeya kongeramo agasoya ka black pepper gakeye gake cyane ubibona bigake cyane shyiramo n'umunyu mukeya gakeye cyane supe ndabona yabize ikikubwira ko supe yahiye nuko urareba nk'ukuri kubibona hejuru nta kafuro kaba kagisigayeho icyo bikwereka ko ya supe yawe yabize igeze mu gihe cyo kuba yakwarurwa ubundi gatangwa igishyushye yaka umuriro wow supe yageze ku meza reka dutesting igishyushye ubundi nta muntu ndakunda supe abana bayirya abantu bakuru bayirya yaba mu gitondo wayirya yaba nimugoroba wayirya yaba ku mafunguro ya saa sita hose birashoboka wow ka black pepper agahumuro ka black pepper nta muntu ndakunda imboga imboga ziba ziri fresh ziba zahiye neza cyanashyushye ariko nigaburira abana usahiye kibanza ihoreho abana bashya supe iraryoshye reka mbashimire mwese ko ndukomeje kubana mukora subscribe ndetse munakora share ku ma video yanjye ubundi byiza byo biracyahari biracyari inyuma icyo wifuza ko nagukorera jya muri comment unyandikire umbwire ndahari kubwanyu mwakoze cyane.